cyicuritse umwana wanyoye inka ayoberana Gravanye byadaje ukwitashisho iby'abashenzi ntibishimisha umutima wanjye kuko ntacyo hakugerera no mu myaka itanu imbere uko muri bwumve bumeze n'ubuki rero bw'ishonge uteye mwiza niwumva busomye bukakunyura ukumva bukwira ijambo mu muryango wanyu ubwo ndajya mbere
umubyeyi yaduhaye ubuki bwiza, ubuki bw'ubukivu, umubyeyi wahaye na yombi. Iyo ni intwererano mu gitaramo ikaze gusanganira umusange wabugiriye neza. kamuvu n'amaguru mva kutagendere ku mbago kuko bakora rwose nasoma rero cumbagira ngiye mwiza rero ubona ubuki bwiza, ariko ubwiza bwako buryo bwose, ariko burahamwa n'ururimi rwayo. hano rero uri mu murenge wa Gisozi, akagari ka Ruhango, umudugudu w'Umurava, isibo n'indangamirwa. Rero nicare muguge neza, munatekane, ubundi mwaje mudusanga, ntabwo twababwira yuko mwaje mwisanga. Mu muryango rero wa Sadiki yuko twagushyira mu ba mbere ngo biraterwa n'uburyo useruka, ubwo rero turakwakiriye, murakoze, murakaraba. Umushimire umubyeyi ko baduhaye ikaze. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusalli wa nusallimu ala rasulina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nanjye basuhuza bifuriza impuhwe amahoro n'umugisha by'Uwiteka. Nkurikijeho gushimira Imana yo Umuremyi wa twese, yo yaduhaye ingabire yo kuba abantu, ikaba yaraturinze. Kubw'impuhwe ze n'imbabazi ze twazahurizwa mu bwami bw'ijuru burenze ayandi. Allahumma amin. Mana twakirire ubusabe bwacu. Mubyeyi mwiza rero kandi inshuti yanjye Shema Shakari, ni ukuri kandi n'impamo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iti man la yashkuru nasa hatta yashkuru Allah. Tutabashije gushimira umuntu mugenzi we n'umuremyi we ntiyamushimira. Mpagaze hano rero mu izina ry'umuryango w'umubyeyi Rwema John, aba naje muri gahunda y'umuryango, ntabwo naje njyenyine, naje ndi kumwe n'abanyamuryango kandi tukaba turi. Ndabashimira ibyicaro byiza mwatugeneye, ndabashimira isabune ya roho, amagambo matagatifu ya Korani mwakoze Imana, ndabashimira ibinyobwa byiza kandi bifutse. Umuryango wanyu w'imfura kugira amafunguro mufungurira abashonji, mukagira n'amazimano muzimanira abashyitsi. Saba Uwiteka ko ibigega byanyu bigacumangana na rimwe, mujye mugira ibyo murya, mugira ibyo mutanga, ibyo muhunika, ibyo musangira n'abashyitsi babasuye. Ni ukuri n'impamvu mubyeyi mwiza, tubasanze kuri umuryango mwiza, umuryango w'imfura, umuryango w'abemeramana. Natwe tuza twaturutse umuryango mwiza, umuryango w'abemeramana. Data utubyara
mbere yuko tuza muri iki gitaramo hari igitaramo twabanje gukora. Icyo cyicaro rero data yatubwiye ati Azizi agutumye ujye ku ruhembe rw'umuryango w'ingabo, atari ko uragiye gusanga imfura, atagira ngo uri wenyine ujyane n'izi nshuti, abavandimwe bawe, bakuru bawe, nabo baperekeze cyane cyane kuri ya muryango wadutumiye mu gitaramo. Ntabwo rero twima agaciro ubutumire batugejejeho. Biye mwiza rero nagendanye, ntabwo ariko twagendanye, ahubwo twagendanye. Nagira ngo rero mubambere amashyi n'impundu bamenye yuko ntacyo z'umubyeyi zagezeho. Nguko uko twahagurutse mu rugo tungana. Nyakubahwa mubyeyi mwiza kandi inshuti yanjye, umwanya kubera ko umuntu mpagaze aha ndi intumwa y'umuryango, mfite ubutumwa kandi urabizi ko yaratubwiye yaca iteka mu muryango ati kirazira kikaziririzwa zabeho ko dutumirwa mu gitaramo ngo tugende inkokora zireba inyuma. Muri urwo rwego rero umubyeyi akimara kumenya ko mbasange ushaka umushaka arasasa undi impamvu urwego rw'imizabibu y'umweru hanyuma n'imyenda. wambwiye ko uri kumwe n'abahungu bawe bazi ibice zitandukanye ko bacita baradusobanurira. Yes. Nibyo hano umuhungu wa nyine Lange Empire. Ndagira ngo mbabwire ko ubu turi mu bukwe bwa Killerman. Afite Killerman Empire. Killerman rero akaba ari umusani wubatse izina, akaba ariho hano mu bukwe. Tukaba tugize umuhango bari bimeze neza cyane kandi n'imbuto zihariye. Abdulaziz turaza kubyumva neza cyane, reka abanze badukuriyeho urukundo. Umutungo wari kugira amahane ya Abdulaziz. Oya, ntabwo ari amahane, ahubwo ikigaragaza yuko utararenze igihe. Iyo tuza kuba bararengeje igihe ntabwo bari kuvuga kuri iki. Nibyo. Baracyafite umwimerere wabo. Nibyo reka tubyanze. Ariko hagati aho nize gusaba Kiniga amazi wacu aza twumvira. Kiniga amazi rero naze adufashe kumva imbuto. Asori amarira cyane. Kabdurahman abanza n'ibindi. Urakoze mubyeyi. Abdurahman abanza yumvire, ni wowe twumvira imbuto ihagaze mu mutuzo. Karengetse. Yarakoze. Ubwo rero nawe twumvire twumva ko Karengetse. Yewe mukobwa, shyiramo indi ngo bayigaye mu kiganza. Uzi ko kengetse ayigaye mu kiganza, reka nanjye mwereke ko intango atari zibura njye mwiza. Iyi noneho ntegereje igisubizo cyayo, irebe. Ni randevu. Reka mbere y'uko baza gushima abanyamuryango, turavuze nanjye nazirimo nanjye maze nyumve nyuma ndakubwira ibyayo. Ariko nawe udufashe. Mureke tubakomera amashyi tubashimire imiryango itarengana, maze uyu mwanya tuwuharire umubyeyi Sheikh Ali. Uyu mwanya ni uwawe rwose.
komeza utarame. Abdulaziz by'ukuri uyu mutobe ubwiza ukuri uyu mutobe ugiye kuwusabiraho igisigati wagihabwa kandi ugiye kugitiriraho imfizi ugiye kuwutiraho imfizi wayibona muri ibyo byose ukeneye ni ibihe rwose ko nzi yuko nabyo twashima kubera ko muri abatware kandi muragaba ariko mu misenza ibyo ntabwo birimo ariko mu biduhaye umubyeyi nabwo twashima kubera yuko muri abatware kandi tuzahora tubakeza muri abanyabigagara. Abdulaziz we aramika biri umubyeyi twakubwiye ko turi mu gitaramo cy'umuryango twanakubye ibyo njyewe ku giti cyanjye umutobe nawumvise kandi kuri ijambo ariko reka manze ngisha inama akanama ngishwa nama kumve koko nabo ko baza kukwemerera kugira ngo tumushyire ku mugereka cyangwa tukubanze ushingiye ku buryo wowe uri bwitware kandi ndabona witwara neza cyane. Reka nze numve akanama ngishwa inama nyuma tuze kuba umwanya wo kugira ngo uvuge ijambo kuko umutobe wo twawumvise maze bagera n'inama baduha umwanya. Murakoze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubyeyi wacu rero Sheikh Mashakari nibyo koko uriya mutobe yadutuye bwa mbere nawubonye yawusabiraho nk'igisigati akakibona cyangwa se akawutiraho imfizi ariko dutuye na radiyo iyi radiyo urayizi nimwe ikunyura ndumva umuryango mushimire twumve iby'umukuru ari bumuvuge. Nanjye rero mu izina ry'umuryango wa Mugabo Sadiki maze kwicara n'akanama ngishwanama umuryango bakaba n'abashishirizi b'ingingo Abdulaziz aramika biri umubyeyi ijuru rwose utwunganira mu gitaramo kandi icyo ushaka urakibona mumushimire gipfa kuba atari kibi paka ibyo ushaka ni byiza ariko mubyeyi kubera ko muri abatware mukagaba ijambo sa n'umuryango bashimira n'ukuri mubyeyi murakoze kuri uyu mwanya muduhaye mutubanze mutadusigiye mukaduha n'urubanza ngo tubingure cyangwa se tubagezeho ubutumwa bw'umuryango. Nyuma yo kubashimira rero mubyeyi bagira ngo banze bashimire ubwuzu bashimire urugwiro bashimire urugunga bashimire urugando yabo turi kuri large empire byaje umuryango wabo ni ukuri muri imfura kandi muri abagana igihe mwiza rero hambere aha ubwo twari mu gitaramo cy'inkera y'abahungu umwe mu bana bacu dukomoka mu Kinigi uwo nta wundi ni umuhungu wacu umwana wacu ari we wanyu yego mana iyo nshuti Abdulmalik Yannick kabisa ku zina ry'ibitazirano yihese kandi nari akunda
yitwa Kirama. Twari rero mu nkera y'abahungu, ubusanzwe yavugaga higa, ariko muri iyo nkera yavuze asaba, abwira abakuru be agira ati ndamwifuza nkeneye ufubika. Abari bamwegereye bati muvuze gwiki? Aravuga ati ndambiwe kuba ingarama kiranga hato bitazava mu mwaka. Abasesenguzi bari mu magambo yombi bacyashakira ibisobanuro no kugira ngo bamenye neza. Muri iyo nkera harimo nyirasenge, kandi uzi neza ko badahezwa muri iyo nama, nibo bahana bakanahana. Akimukubita amaso amureba yemye, aramubwira ati masenge mbere umuranga ndashaka umuraza. Ubwo butumwa bwaturutse muri icyo cyicaro bwaragiye kugera bukuru, kugera ku mubyeyi. Umubyeyi tumugejejeho abaza umusore yanikati umuhungu wa igitekerezo cyawe, ariko se uzi ko hari imiryango isabwamo abageni waba waranyuze ku biri n'ukuri? Aramubwira ati dawe sinanyuze ukuri n'ukuri, nzi neza ko hari umuryango dusanzwe dushyingirana. Ni muri uwo muryango rero naberetswe umukobwa wabo. Mu nteko abari aho ngaho baravuga bati umwana mumuha amashyi, umwana agejeje igihe. Mubyeyi mwiza, murabizi neza ko umuryango wacu w'umubyeyi Mugabo Sadiki ni umuryango dufitanye amateka. Simvuga amateka mabi, ni amateka meza. Umuryango twagiranye igihango ko tuzimana abanzi, twagiranye igihango cy'uko tuzahana inka n'abageni. Umwana mu kutubwira atubwira umuryango wanyu, kandi murabizi ko muri uru Rwanda umuryango wanyu ari ufite isimbi. Ubwo rero twegeranije intumwa z'umuryango ziza zibagana, zahageze mu byiciro by'umuco. Bwa mbere zaje zije gusaba irembo, mutubwira ko mufite amarembo atandukanye, mutubwira ko mufite irembo ry'imyaka, mukagira irembo ry'abagaragu, mukagira irembo ry'abashyitsi, yewe mwanatubwiye ko mugira n'irembo ry'imisoro, mwongera ko mugira irembo ry'inka, tutimushyiraho akababo. Ni iryo irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni. Mwarabitwemereye, tuhasiga inyana nziza y'ibihogo bitose, tuyishoreza indi byamutijwe n'urukundo. Mutubaza niba mu muryango wacu umugabo witwa Sendatazi hari aho twaba tumuzi, turabasembera. Twamwumvaga mu mateka, tubabwira ko tugiye gukoranya umuryango tukazagaruka. Mubyeyi mwiza, twemeranyijwe itariki 2 z'ukwezi kwa Werurwe amasaha aya ngaya.
ko tuzahuza imiryango migari tukabagezaho tugapfundurira aho twari twapfundikiye. Mubyeyi mwiza rero turagenzwa n'ubusabe. Uwiteka Imana yabagiriye ubuntu ibaha kubyara n'umukobwa, murabyara muraheka mushyira ku bibero. Mu bana mwabyaye rero harimo umwana w'umukobwa mwibarutse, uwo nta wundi ni uwitwa Umuhoza Shemusi. Mubyeyi mwiza turagenzwa no gusaba umugeni, kandi urabizi ko umuryango wanyu n'uwacu twahanye igihango cyo gushyingirana. Abagira ngo rero utaza guca ukubiri n'igihango ejo n'ejo bundi kikazagusabika. Mubyeyi mwiza turagenzwa no kusaba imbuto muntu, umukobwa n'umugeni. Ejo n'ejo bundi njye nawe abana bacu bazatwereka abuzukuru twibona ifoto. Bityo mubyeyi reka ne kuvuga menshi, urabizi ko amenshi agirwa na ba bandi kandi ntabwo turiho. Soze bifuriza amafu n'amafufu, amafunguro n'amafaranga. Mbere y'akawa wanditse ushaka indonke z'isi ati mu gihe gitegereje igisubizo cyanyu cyiza bayibashimiye. Mugira Imana bakaraba. Kabiri umubyeyi urabizi ko inshuti yagiye karasohoka. ni ukuri wavuze ubutumwa bwiza kandi mu gihe umoye udasobanutse, ariko naje kugira impungenge. Impungenge nagize nuko amashyi baguha adahwanye n'ijambo ryiza uvuze. batuma batubwiye bati muramenye ntimubyine mbere y'umuziki. Umwami natanga igisubizo ariko mugaragaza ibyishimo byanyu. Nibyo aho nibabigaragaze n'impundu zihuza urwunge. Byiza cyane. Banyamuryango, muribuka igihe twari turi mu rugo, twari itsinda ritoya cyane. Uriya muryango kuko waratugendereye uza gusaba irembo. Baje rero nabo ari sibo, baje baberutse umuryango wacu. Twarabakiriye twumva amagenzi yabo, turabakira turanabaganiriza, batubwira ko bazanywe no gusaba irembo. Irembo kuko bararisabye baranarifata, baduha n'inka y'ifata rembo. Hanyuma batwemerera yuko atari basendatazi, ko bazaza gusubukura gahunda twagiranye. Tunababwira yuko dufite abanyamuryango bari mu ntara zitandukanye. Tunababwira yuko hari n'abandi bari kota amasimbi. Twemeranya yuko rero uyu munsi nibwo tugomba guhura. Tariki iyi ya kabiri kwezi kwa Werurwe, kwezi kwa gatatu. Abdulaziz rero twakubwiye yuko nuza tuzakwakira, kuzasanga ndi ku ruhembe rw'umuryango wa Mugabo Sadiki, ariko kubera nyine dusanye cyane umuryango wa Sadiki n'uwa Jom, twakubwiye yuko uzaza ariko atari jye ubwira yuko uzaza ugasanga inteko iteranye y'umuryango, inteko rusange. Hanyuma ndi kumwe
nagucishiriza ingingo kugira ngo icyifuzo cyawe kitugezeho. Ariko icyo gihe ndibuka bari mu cyiciro cya kabiri baratubwira ko mwazamutse nicyo tubwira niba mwarazamutse nta kibazo, ariko twumvise yuko ushaka mu muryango Abdulaziz Karame kabiri mubyeyi ko mwatubwiye ko muri abatunzi aho ntabwo mwaba mutunze za kijyambere. reka da none ubwo mutunzwe na Girinka reka da murakoze cyane. ubu rero reka nicare nganire n'umuryango, hanyuma icyemezo tuza gufata kuko watomoye uravuga uti urifuza umuhoza shiruzi. nibyo koko, reka bize nganire. hari ba se wabo, hari ba nyirarume, hari na ba nyirasenge. Mperuka rero ni wamwitayeho bamusiga ikimuri banamurinze. ubwo rero reka mbanze nganirinde ba se wabo turi kumwe hano uza kuguha igisubizo. niba Shebusa agejeje igihe kandi ko ahari byose, ariko mwizeze yuko biraza guturuka mu cyifuzo cy'umuryango no kugira ngo umenye uko bihagaze. reka Uwiteka yaravuze ngo inama swabirina ihangane Imana iri kumwe n'abihangana. natwe rero abanyamuryango reka twihangane twumve umwanzuro w'inteko y'umuryango w'umubyeyi Sadiki. ariko nawe wadushoboye cyane. hari abantu baje witwaje mu muryango wawe, abahamdani, abapasiteri k'umuryango. Imana ishoboze gusubiza. urakoze cyane. mumumpera amashyi umubyeyi arakoze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngiye kuvuga ku bintu bitatu. Icya mbere ni uko umunyabwenge cyane witwaje inteko y'ababyeyi, abagabo badaterwaho abandi, ku buryo kugira icyo urima bigoranye cyane. Ibyo reka bigushimira. Icya kabiri, biragaragara ko iwanyu umuco utaciye ijisho. Dore wazanye n'ababyeyi babigiye, ubona ko biteguye ikirori, nabyo turabigushimira. Ni hake cyane usanga ababyeyi baza mu bukwe babigiye. Kuba rero babigiye byatunejeje cyane. Icya gatatu, hari umusore wazanye uravuga ngo ubwikorezi. Mu numero hano ubaza akabazo kawe. Mubwira aze yihuta. Reka nzane nawe n'ubundi nimuzane n'ubundi. ko ariwe utwaza mushiki we se ntabwo ari njye wikorera. iwacu tugira abana tukagira n'abagaragu. umuhungu wanjye nazanye nawe naze mukore mu kiganza kuko mushiki we atazazana uruhara. bidushaka amakuru yawe. iwanyu bakurize neza, urubaha cyane se, ushobora kwicisha bugufi se? Dusubiremo neza ibyo waba. ushobora kwicisha bugufi. Abdulaziz rero uyu mwana wawe wewe wicishije bugufiya kandi bugufi dore yarimo n'umuntu abashaka. niba ari umwana mwicishije hanyuma mukaza kudusaba n'umugeni, sinzi uko tubigenze, we uraza kwisobanura. ubwo reka asubize ijambo umubyeyi, nabona ari ngombwa umuntu wicishije bugufi kandi bugufi ari murumuna we, nuko umubyeyi wacu ni ufata icyemezo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Nyirawe rero Abdulaziz, karame mubyeyi. ko bigaragaye ko hari ikibazo dufitanye mu muryango kandi kitari gihari. ikibazo rero wicishije murumuna wanjye koko? ndabisobanura. ngaho bidusobanurire maze dukomeze. uyu mwana rero burya habaho itegeko. aramutse aritegetswe n'abafata ibyemezo yamwicisha, ariko ntabwo yamwicishije. yavuze ko yabishobora ariko ntabwo yabikoze kubera ko iryo tegeko ritarafatwa. bugufi rero niba umuryango wanyu yarahari, uwamwicishije ntabwo ari uyu nguyu. ngaho mutwerekeye umuryango kuko nanjye namubuze, mutwerekeye niba hari hanyuma
tubagire icyo cyizere. nyamara buriya ni uko bugufi utarebye neza ntabwo yigeze apfa. ahubwo ngewe amambere uko mperutse muri Amerika niho twahurira kuko yagiye gushaka. Ni muzima rwose abanyamuryango bari mu ngenge mu gufata cyayo ntacyo yabaye. Bisa cyane. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Barakabafika. Muso, urakoze. Aracyari rwose. Reka duhuze ibiganza mu komeza abasaza bose baganira neza. Nawe mubyeyi burya iyo tukiri batoya buriya muhungu ndamuzi twariganye yize amasiyanse ntabwo yize ikinyarwanda. Ubuze guca bugufi agira ngo ni ukwicisha bugufi kandi ni uguca bugufi ni ukwitonda. nawe ubundi bugufi ntabwo ndamurabuze aho uriya muryango ndagira ngo munama namwe murebe ko nta mbebya hanyuma ubundi mubakorera igikwiye. Murakoze cyane. Utwara se mbera na nyirasenge wagira icyo avuga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amahoro y'Imana tugereho twese. Nyirasenge w'umwana mpagarariye abandi babyeyi, umuryango w'umukwe wacu mwiza, umuryango w'imfura, umuryango w'inyangamugayo, umuryango ufite imibanire myiza ntacyo tuboneye. Twese turabyemeje ko tubahaye umugeni. Ayo masina arakoze nyirasenge wa Shebusa. Mu by'ukuri umuryango wa Abdulaziz na Gitunenga, ariko Abdulaziz nakubwiye ko ari byo muze kubaza nyuma kuganya na nyirasenge. Imana ibishoboze gusubiza. Abdulaziz uzi ko umuryango wa Johnny n'uwa Sadiki n'umuntu usanzwe uhana inka n'abageni. Uko niko kuri. Hari abageni twabahaye mbere y'uko usaba Shebusa ndagira ngo nzanire bane ubwo twabahaye turebe ko bitaje kurata inkongoro hano mu muryango. Hanyuma rero hari imirimo bari bakirimo ariko ndababwiye ngo babe bayisubitse ubundi baze baramukanye n'umuryango. Bye mwiza rero babonye ko abakobwa basaza iwanyu bashize. reka natwe umuryango tubakiriza amashyi babareze neza mu by'ubugeni mubanze baramukanye n'umuryango wanyu. Shanta urakomeye ibyavuye mufashwe neza nta kibazo. Urabona umeze neza. Urakoze akazi. Urabona ko rwose urabona ko bafashe neza sinatse mu ngoro kandi nabyo byiza rwose bafashwe neza cyane. utibaza kandi ngo impamvu ni iyihe. Abizi ko nyuma y'uko wadushyingiye baribarutse ari muraza muraduhemba mubategesha n'urugo. Urakoze cyane rwose. Ariko uyu munsi wa none mu biseke twazanye nibo bari babyikoreye, ahubwo kubingira babisigaye banja nabibonye babingira nibo babingiye naho ubundi Imana rwose. Maze murakoze cyane. Mushimire umuryango koko. murakoze ushimire umuryango maze nawe unyemerere nanone. Gira ngo mu muryango wacu dufite abakobwa bafite amazina atandukanye bitewe n'uko nabo batandukanye. Urabizi ko tugira Shemusa Mutumwinka ndetse na Shemusa Munganyinka ndetse na Shemusa Mukobwa Jacques. Ngira ngo rero abakobwa bacu ntabwo twabatangira ubuntu bw'ubwoko, ahubwo rwose ndagira ngo mugire icyo mwibwira muri aka kanya, hanyuma uriya musaza tumukoshe kandi atukwereze kwiga. Kagira Imana mubyeyi. Abdulaziz reka mbere mubyeyi waje wikwije neza. ni ukuri n'impamo. Urabizi ko turi mu cyiciro cy'ingahe cyane turemesha
ariko se yavuze namwe mubyeyi ubu koko nta no gushimira koko kuba tunakwemereye ko shebusa ahari kandi tutanakubwiye ko akiri mutoya atarageza igihe no kudushimira kuko akazi mbere yuko tunamukosha umubyeyi ibyo uvuze ni ukuri ariko ngewe we nashobora kuba ntiwabyumvishe neza ariko ngewe nabagejeho icyifuzo cy'umuryango babwira ko mbasaba umugeni nsaba shemusa musabira Abdulmalik umugeni we mwari mutarasubiza ahubwo mwampaje muti ubu koko uratinyucuza mu muryango nabo twagushyingiye utaba tweretse ijuru dushimira niba tugukoshe nta kindi mwamunyemereye se ntabwo nyirasenge bivuga kuko Abdulaziz nyirasenge irivuze we ribavuze wowe irivuze we riba rivuze nawe ijuru rero abanyamuryango mushimye nyirasenge ubabona mumenyeye byose akamusiga mu bisage ndetse akamumenyera inyungaruzi kandi akayimenya yose aba akwiye gushimirwa cyane hanyuma rero umusaza mwiza rero ni ukuri n'impamo muri korani hari ayivuga ngo hano ukabamuna aranisa ati burya abagabo n'abahagararizi babafasha babo kandi bo bafata ibyemezo ntakuka mu muryango ndagira ngo rero shimire ba se wabo na ba nyirarume n'abasekuru ba shemusa ku cyemezo cyiza cyo kutwemerera umugeni iri ni ishimwe y'ababyeyi b'abagabo iri ni ishimwe y'ababyeyi b'abagabo ariko nibagiwe yuko umwana twakirisha nibagiwe ko umwana yabanaga na ba nyirasenge na ba nyina wabo kandi burya ba nyirasenge nibo bahana bagahanahura ni nabo bamenya ko umukobwa yagwije kuba bemereye rero ko umwana wabo yaba ambasaderi mu muryango wacu mubyeyi mwiza iyi ni insimbo y'imibavu ababyeyi b'impuhwe ababyeyi bacu umuryango iwacu mwamubonye Saba Mise Call mwamubonye Rocky Kimomo mwamubonye Regis mwamubonye Bamenya mwamubonye Fali Merci mwamubonye Fuadi Uwihanganye mwababonye bose bamugaragiye Rutambi mwamubonye Bitsutsu mwamubonye izo ni intore zigaragiye iyo nshuti ya Nick akaba agaragiwe byihariye n'uwihanganye Fuadi nagira ngo basabe utere ariko muri uyu mwanya dusabe niyo nshuti ya Nick ababyeyi bacu muzi kutwemerera dukoresha izina Kiramani ibyo benshi tubuziho nagira ngo gusabe utere intambwe eshatu wegere hano imbere abateraniye aha tukwereka ibyishimo tugufitiye amashyi menshi cyane n'impundu tumwakire zamura ibiganza usuhuze imiryango yombi Joshua Nyungabire amashyi menshi cyane n'impundu z'urwango iteraniye aha tambuka usuhuze umuryango mugari w'iwacu tambuka usuhuze aba babyeyi Fuadi akugaragire Joshua ukomerezeho Fuadi nawe haraza gutambukana na Yannick hanyuma berekeye hariya basuhuza ababyeyi nabo babaramutse batambuke mubyeyi mwiza rero uwo niyo nshuti ya Nick
umusore utarigeze amashyi menshi twakira umukwe w'umuryango wacu. ariko bari bafite impungenge zo kumenya usabira Kitanangara yabo abarekera turazi karame mubyeyi mu by'ukuri kare waje simutumye ngo akuramutse ahubwo ndamwohereje ngo muramutse mukora kure mu byano ariko nibugira ngo mwegere mubyeyi nta kibazo n'ubu ariho uganisha bibaye ngombwa ko nawe usaba kuza reka nze gukuratira ibigwi bye ibyo twumvikanyeho ariko ntabwo wabyujuje wabwiye yuko Asengeza soka gusabira Kiramani hano mu muryango sinari nzi ko gusabira koperative ndabona ari benshi cyane ni icya mbere zira n'ishoza mihigo za Nyarugenge icya kabiri kuko yumvira hakiri kare ko waje gusabira Kiramani waje gusabira Yannick nari kukubuza gutya koko nanjye umusore ubutaha rero mwiza cyane koko nawe umbabarira ubutaha ubutaha nzajya mpagarara ku irembo gusa mubwire ngo nje gusabira niyo nshuti ya Nike dore mu tumugeni nzajya mpagarara ku irembo bikajya bikoroshye nzajya ntwagura mu nama ariko nubwo bose mbona uhengamiye uraza kuwushaka umutima wawe soza nawe mubyeyi amashyi n'impundu twakira umukwe w'umuryango mugari. Amashyi n'impundu bihagije twakire niyo nshuti ya Nike. Mwongere muhagarare hariya imbere tudakingirije umuryango. Umukirigitananga yagize ati niyo nshuti ni ya Nike. Muhagarare aho ngaho rwose.